Nariye iminsi ndayiyongeza, none ruranze ruranga raguheruka nyarwanda. Ese koko nubwo ndeba gutya ngiye gupfa, ariko ngiye gupfa abana banjye bazasigara baryama we. Mbimunkage mbunganye inka andangira icyo nkutuma, mwana. Nakwitabye. Mwana wanjye rero, urabona ndi mu marembera, uri kumva? Ugiye gupfa? Oya, ndi mu marembera. Umva icyo nkubwira ariko. Ngaho mbwira. Ndagira ngo ugende unzanire umuyobozi hano, nibiba ngombwa umbwirire n'abaturage, maze ngire icyo mbabwira. Murabona ko ndi mu marembera. Ye, ngaho nyaruka, kandi iminota 2 uba uhageze. Yego. None se sha, isiko kantumyeho kandi adasanzwe antumaho, habaye iki? Nanjye nayobewe ibyo namusobanuje, arambwira ngo iyi ngo ngende muzanire umuyobozi. Ubwo nyine nanjye simbizi. Kange kamugereho numve niko muzika karava. Uraho neza, muyobozi? Uraho. Umeze Umeze neza se? Uwiteka ashimwe kuba nkubonye. Ashimwe cyane rwose. Ko mbona se hano wakoresheje inama? Ntabwo. Niyo ugira ngo nyoborera. Oya, Mwiriwe mwana. ariko. Mwana, uzi se ukuntu ibintu bimeze? Urabona ngize imyaka 97, kandi urabona ko ndi mu marembe. Nagira ngo umfashe aba bana banjye mbahe umurage. Ushaka kubaraga? Iyi niyo mpamvu. Ubu se bose baruzuye ra? Oya, ab'ingenzi barahari, abandi bo nta kibazo. Ubwo ab'ingenzi bahari, ari abo wabyaye batari ab'ingenzi muze, ariko nta kibazo, turaza kubyumva. Buriya rero mu gihe cyacu tukivuka, dore ko twavutse ku ngoma ya Gahindiro, umubyeyi yagiraga uko aha umwana iyo ariko n'ijwi ryagiye. Ndagira ngo nihute, niyo napfa none muzabe muzi ibyabereye. Ye, mu muryango wanjye mureba, ndagira ngo Umva genereta yanjye. Hey! Mu muryango wa muzehe ninjye mu kirugo. No. Amamodoka. Muzehe, bimeze bite? Muzehe, kubona wicaranye ubuhiri noneho bimeze bite? Umva, wabonye genereta gusa mu Buyapani? Wabonye, muzehe? Yewe. Cya gisazara ko sha muzehe. Uwo mwana Aho wese. niyo genereta gusa wayibonye? Erega ugiye Ubundi wo mu bana bawe, urumva, mu bana bawe wararebye uravuga ngo mwana mboka ngo ni umukene. Njye mba nkaze muzehe usomye. Nawe uri umwana wanjye, icara mu bandi. Ntabwo naguha ku rwagwa rwanjye gusa, uzabaze. Icara mu bandi. Yagare nakwiriya moto yaramvunye. Muze, barabizi ko uri umuyobozi ra? Kamera muyobo nza kurugwago, abayobozi nabo baha iki gisaza rero kiba kicaranye ibintu by'ibicupa, ibintu by'ubuhiri hariya. Wabibonye ko afite ubuhiri? Uyu araza kumukonjora. Aba basaza bagwanye za shikaramu. Ndamwicara. Ariko muyobo, ntabwo uri no kubona ko shikaramu urwaye. Shikaramu urayizi? Abo bagwanye shikaramu yaguhitanye. Ariko muyobo, Menye ko ubundi wazanumiye ku biro byawe, ngiye nko gucaga mu rwagwa mwana. Ako reba, ngiye kugura imodoka. Ndabyumva. Wowe Icara dukore icyatuzanye ngaho. Bimeze bite mwabyana mwe? Papa akunda murandeba, ariko nkana mboka sha. Byana se kureba. Je suis mwana mboka, je suis ici. Iki gisaza n'ubundi cyapfa vuba n'ibindi mitungo. Bakibyariye mu bere byayo. Mwacecetse. Muzehe, uzapfa ryarira? Ceceka twiyumvire umuyobozi. Uzapfa ryari? Iyi nzu niyo yanjye. Ceceka aho ngaho. Iyi nzu niyo yanjye muze, siyo yanjye, inzu niya mwana mboka. Niko se sha mwana mboka, ubundi muri aka kagari ko mbona ubundi kuki batarakuripotinga kuri polisi? Kandi umukire wanzi. Banza uceceke. Ukize se. Kwiyumvira. We. Ukize kiriya gakora. Iriya moto yanjye Banza uceceke twumve icyatuzanye. Iriya moto bayita abagore beza. Ufite bangahe? Ufite ba usanya abandi. Gare. rero. Umukobwa nterere. Mwamuceceke mwumve rero. Ntabwo dushaka ko Umuyobozi. Uyu munsi ikintu cyatumye Se mwankumi. Ubundi musanzwe mumbona mu nama zanyu. Umubyeyi wanyu yampamagaye. Peko kwaka peko kwaka. Kosha. Ceceka aho ngaho. Ese mwana mboka we. Oh, Mwana kama mbo- nzobya we. Ubundi wowe mwana mboka. Karite. Ibikorwa ntibizabica inzira. Ubundi wowe- Uze ibikorwa ndanzahita mbyirukana. We no mu mitungo swarakura. Rwagura ruzi sha. Ndagusabira mike pe. Aka kana. Mwana wamanje ukumva. Ceceka wumve. Mu mitungo Iyi nzu swarakura. niyo yanjye. Uyu mwana wabaye cya gicupa. Ese ceceka wumve. Nta kibazo ubwo. Iriya cupa papa. Isiko niwe Oya ariko uyu mwana arubaha. Uyu mwana arubaha. Uyu mwana arubaha. Papa ari kukubwira ari Uyu mukobwa niwe baha kariya gacupa aciramo. Ngake. Wewe baguhe buriya buhiri. Babuguhe. Ntabwo ntabwo. Utangiye no kuraga ubuhiri bwaswe. Papa se ko nkunda. Ngaceceka rero katumanze de. Were kwirwa wivuna. Dore ibyo mbonera iwanjye nta handi nabibonye. Niyo mpamvu ubundi twe bajya kuduha. Umusaza yaricaye arareba akajya agenda kure. Muze byo gukurura amagambo miliyoni zivana itanu. None rero uzanyibukira kuraruswa no gusa ndi mu rugendo. Wakurura amagambo ahangaha. Ariko wabaye wabaye utera Ugira ngo se wabaye Ibikobwa ibikobwa. nimurekere Ariko mbese ko mbona mudashaka abagabo mwabikobwa. Wowe washatse umugore. Nimureke mwumve icyo mbabwira. Nzashakira umugore muri iyi nzu. Muyobozi Uzi ko papa Mugabane iki? Ceceka twumve ibyo uriya Yohani Ndaguze utamaye inzu. yigira imbere hano. Ceceka wumve ibyo Utamaye inzu akubwira ariko. itamurangiza. Ye na wa mukobwa nagutumyeho Wowe munganye. nzajya kuba kubwana boka we. Rero ngira ngo mwabyumvishe ko iswa agiye kubaraga. Yohana na wa mukobwa rero ngo Be munganye. Imbere yawe. twagire hino ahangaha. Iwanzu imbere yanjye. Ndareba aho wicara hafi aha. Muze icyo gicupa nagiterura n'ubundi najyana icyo gicupa. Dore Yohana. Muri icyo gicupa uciramo. Anda nawe wicara aho. Cyangwa muri ubwo buhiri. Biraba Papa wacyakomeye. Nyiracyo. Muze Ntacyo wari wawe. muze umwe igicupa uciramo undi ubuhiri. Ceceka gifite Umwe nyiracyo. igicupa uciramo undi buriya buhiri bwawe ugendana. Ceceka aho ngaho. Gihorere gifite nyiracyo. Nkundiye Yohana. Uyu nkundiye Yohana urabona nta minsi mfitiye inzu nayimuha. Muze ibyo bintu utabizana amahangaha nkahita nkurangiza. Ubwo Muze uri kumuha inzu urame imirima rero. Ariko wabaye Wabaye inzu. Urame imirima. Mwana wawe se. Muze unyimye inzu urame imirima. Nkundiye Yohana wumve. Karame papa. Uyu ni mushiki wawe murabizi muri naheka. Iyi karame n'ejo naritabye. Uyu nguyu azajyana isambu ya yindi ya Ariko muze ko numva ibintu by'agaciro kutanga jya urambika umwana muto. Ceceka hamwe twahinze Mwana makuru mu iki? hatugoye. Yego papa. Kandi muze ndasiga nkurangije njyewe. Munganye dore Muze ndagukuramo agasenda baboye uri kwivugisha ibyo ngibyo bwana boka. Uramenye utazasuzugura umugabo wawe. Ibyo mbwenzambi. Ndagukuramo agasenda baboye utanze inzu n'imirimo urambika igihe mwana mboka. Ariko se wakitonze. Utanze inzu n'imirimo wagisaza Ariko ngo wacecetse mubona ngo Wakitonze ntabwo baramigize. baraguha iriya mirimo yose isigaye. Iki se biriya byose babicece gikobwa kigiye kuzayijyana ahandi ariko ibikorwa ni ibijiji. Iya mirima kigiye kuyijyana ahandi umugabo we ako muyobo uri kubyo uri kwandika n'ibi. w'umuhaye. Muyobo Uyu nguyu se. muyobozi Mwihorere muyobo. Muyobo. Mwihorere yarasaze. Muyobo Uyu mukobwa mwihorere. bamwita Munganye nkawe. ariko cyamunganye ko kigiye kuzashaka iriya mirima yose ujyaye muze ariko muze ufite ubwenge ubundi. Muyobo uyu musaza yashobora kuba Ya yindi iri hepfo y'ishyamba ry'ubwayo. Muyobo mwihorere yarasaze. kandi muze Ceceka aho ngaho. ndagukuramo agasenda maboyi ndagukuramo agasenda maboyi wa gisaza we. Urafata imirima ukayiheketera azayijyana ahandi. Reba kariya kariya agahaye inzu. Noneho Uze nzashakire umugore none. Uzubaka uretse iyawe. kurage uretse ubwire n'uyu muhungu asigaye Iyi nzu nayo narayipangiye. Iyi nzu nayo narayipangiye. Iyi nzu neneye mpangiye kuzashakiramo umugore wa gisaza, none urayitanze, uyaye urwo rwana, urwo rwavuga. Watuje bakaguhereza ibyawe. Ubundi wubake. Urura, iki ngiki bahaye inzu ndetse yica ngewe. Gurisha kariya gacuguti kawe wubake inzu We yawe. wevuga abagore beza yanjye yabigeneye. Ngo nawe se baguhaye. Abagore babi. N'uyu nagenda Abagore ajya mu bantu. bagutwaye umutima. Umva ukuntu bigiye kugenda rero. Ngiye guha mwanamboka agaciro, ndakita agaciro, Uracyakobora? ndakita agakombe, sibyo? Kati. Wahagaritse cyane. Ujyemo. None se Ceceka ariko sha. Ubwo ngubwo. Ceceka twumve umuyobozi. Bo. Twumve na cya gisaza ngo ni kare. Ubwo bunamaje kubandika, ubwo ni ukubijyana ku kagari, ku murenge. Ariko muyobo. Hasigaye abandi babiri. Aha, Kiriya gisaza ndahamagara. cyavuze ubusa kirani kimeze. Sabize. Karume muzehe. Andaye. Be buriya rero muzehe ndakwemeraga cyane. Komera papa. Wagishatse gutanga ruswa ko Oye babijyanye. ceceka wambwa we nawe. Wamushatse umurima bamujyanye. Ceceka ariko nawe ntabwo baguhaye. Oya kanicare. Ntabwo Harabandi bagwimba buyi. Oya papa agiye kumpa yasambuye. Ihe. Sabize. Papa. Uri kubona nsigaje iminsi ingahe? Ndabona uri nyakwige. tuzabahe saa Usigaje izuba iri rimwe gusa. Rero Ibi ari kurengera. hari akantu Ndamuhekesa, akabono nababwiraga kera, narababwiraga Mu ngo bibaketere ejo uzaba uri kundira. umwana niwe Mwana mu. Imirima yose Wewe kuvuga ngo mwana mu afite. kagisaza nzagukuramo agasenda kamuhengera. Iriya sambu yose afite. Afite se ntabwo yimariye cya gikorwa. Sabizeze rero. Ntabwo yagusigiye hose. Ahantu bazampamba. Ahantu bazaguha. Ahantu bazampamba aho niho mu wawe. Igiceceke kimwe. Oya. Akanya kiraba gishigitse. Muzehe. Oya muzehe ngo ahantu bazagira ute, ngo ahantu bazaguhamba. Yewe ngo ahantu bazahamba muzehe. None se muzehe nzamuhinga hejuru. Abandi bana ubahamaze ubaha iki? Juma aho bazaguhamba. Ah, muzehe, ushaje nabi. Uri kwishimira iki? Ubwo niba ari ubwo yakugeneye. Wowe bari baguze bagiye gupfa nawe ugaseka. Nataka buri wese Yagiye abikize kwipfira. abikize egera. Uraba. Uyu nguyu. Uyu. Sabize. Aho bazampamba. Sazaza wakingwa kwa vuba. Aho niho Sinakubwiye. muwe. Umva ko bazamuhamba. Agiye kwisubiraho. Umpaye koko aho bazaguhamba. Yewe ka yewe ka yewe. Nzaguhamba. Nzaguhamba nkuhambire sha. Yewe ka mbe. Genda sha ukore mbasa. Uri kuza wiruka. Mwana ngo aho bazampamba ngo bazamuhamba. Umva Sabize. Iyo aba ari mama ntabwo ari kwemera ko ngewe wowe bazamuhambura bazamuhambura. Harya ngo ninde bahaye inzu? Reba ubwo kuko bahaye inzu Ya muceceke muceceke. Muceceke. Sabizeze rero. Ubwo Yewe mwana mugabo afite ibitekerezo. Ubwo ngubwo nimba ari uko nguko nyine siko nimba ari ibyo yaguze. Muyobo hariya bazahamba papa. Sabizeze bamuhaye aba ari wowe uhajyana uhijyane. Ubwo nimba ibyo bintu byemewe uzajye guhinga mu irimbi. Uzahijyane. Ubwo nyine isiko ni uko nyine uko niko wabereye isiko, ubwo ngubwo mureke twumve umwana ukurikiye. Njye kutama ariko papa. Ndimo nkomeza. Njye kutama. Mbe mwanamba. Ndakumva nyine. Mvura vuba n'ubundi wapfa ejo. Anda- Ibikaze wabitanze. Anda wicara. Ibikaze nzanicara hose ngewe ko ndagukubita ubuhiri mu mutwe. Urampa ikintu kimwe. Fe vuba sha mpite mbigaramamo. Ninde gushaka umugore kandi uzi ko uzashaka umugore wapfuye papa. Ntukajye usakuza. Ahubwo se ntabwo ubizi. Wacecetse bakakuraga cyangwa Ubu nkaho washimiye mwana buko ati umwana ngiye kuba akagabo agiye gushaka umugore. Papa, papa. Nubwo nzagira umunsi uko Umuhe ka gacupa k'amavuta twashyiragamo amavuta y'inka. Ka kandi kano ka Mwana wawe. Mwana mbuka niyo bakamuha. Ubwo nuterura ibi bintu uciramo. Agaciro urakazi. Agaki? Agaciro. Agaciro gacika amazuru. Ubwo nyine Utakamba. babonye ugira agaciro, ukwiye agaciro. Uri uw'agaciro. Uri uw'agaciro. Ubundi. Aka gaciro rero ubwaho kiriya gikobwa cyantuza kiriya cya Marigarita. Ye, mwana wanjye rero. Yo papa. Inkongoro. Usomye kumukura. Inkongoro data yankamiyemo. Ceceka twumve dore icyo n'iyitwa bagiye Gaciro. kukuraga. Ndagavuba nigendere ibyo by'agaciro sinshaka kubimenya. Mwateraniye ahangaha. Ndagavuba mwana mbuka ajye kwa Martine. Agiye pariya kwa Muza. Ari we ugezweho. Habugwagwa we. Habugwagwa ariko amavunja ye. Wagisaza Wacecetse bakakuraga. Anagase arandaga iki? Amavunja ari marange. Uyu mwana mwabonye uko yarezwe. Dore na nyina. Mama yarankunda gutanongera kumuvuga. Nyina akiriho yaramukubitaga. Niyo mpamvu ugiye kumuha agaciro kugira ngo nawe azajye acira. Ariko uri kuvuga nyoko yarakwishe. Ese ubwo wabaye Ibintu ute kavuga. ndebera Ibintu nge ndebera ibintu aba ari gukora. Uranzire biwe. Yire yihumurize. Yihumurize. Ase wowe kwica siko Wowe akiri yizi nge. muzima. None se ubu uyo ari wowe. Bakaguha ibi bintu Genda bacira. wicare, genda Akagaciro wicare. ngewe ngo Bo bahaye Rekera ibintu aho ngaho. Uzi ukuntu umusaza areba kure abonye ugira amacancwe gameze nk'ay'umuvunderi aguhaye agaciro kugira ngo ujye Guciramo. uciramo. Niba nanjye nzahabwa. Urwagana ko rugiye kujya rusindisha we ubwonko burayaze ubwonko burayaze. Reba ngo uzigare vuba. Papa andaza igicupa aciramo. Papa ndaga igicupa aciramo cyangwa undi bajya inzu. Cya gikobwa cyanuza bakigiteye imirima hajya nkoze politiki ntabwo cyangwa undi twagihitana iyi nzu tukazayigabanana. Ariko uretse nze ndebe. Sabize! Yo! Sabize! Hey! Bawe wano. Ndakumva. Bado mwana bukaba bwesha afite Aza kuri nyuma y'ibiti. Bazaje agira nkakubwa. Oya. Wagakeya kunywa gakeya. Urumva ko none ko kegetse. Karegetse. Kuva rero urabona ko njye nawe papa aratwanga yaduhamagaye. Sha amahano bazamuhamba sha. Ikimenyimenyi naba nawe ni akarima wenda wakamutera n'insina hejuru ukazahita. None se ngewe bahaye ruriya rucupa baciramo noneho njye nzakora. Ni zahabu. Wakigurisha. Ni zahabu se nagigurisha iki se? Ariko sabize wabuze ubwenge. Kiriya kintu baciramo ni zahabu. Twice nkundiye dutware inzu tumwice tupasure. Nuko gahunda zimeze tugenda duhura nacyo mu nzira. Turakijyana. Yapfuye yanje. Wapfuye mwana. Yanzu yacu yanzu yacu. Umenya cyapfuye. Cyahwanye. Yanzu yacu. Ibintu ni babarohaga inzu se bumvaga bizagenda nkundiye ko kujyana inzu turi aha ngaha. Ayijyana tu. Ayijyana. Uriya mugore nzarongora nta kuntu twafatanya kwica umuntu ngo narangize urongore umugore wenyine wawe ariko ushaka gusa nzamana nzongora uwawe nanjye ninzana Nkubwiye uwawe ko iriya nzu nzaguha icyumba kimwe. Icyumba kimwe. Iriya nzu nzaguha icyumba ntacyo kimwe. uzasanga namurongoye ariko inzu mva ngo yatuyihinze cyane.